Già, io non vedrei. Ayo mazina na ebajya gabakwita Zaburi nshya Ijambo rya urumva umeze gute? Ubwo nishimye. Nishimye. Urishimye cyane? Kabisa. Kuki wishimye? Nishimye kuri njye. Fata umugore wanjye. Byemewe n'amategeko. Byemewe. Icyo kintu cyambese bishimishe. Reka nkubwire ngo wambaye neza. Cyakuze. Na madame yambaye neza. Madame Jacques, wowe urimva gute? Ayo maja, kurang ya masa huri yang bagus. Mabusku ni ifat. Urung huri tayari ku kumanika. Akamu ku kafata pintar buka buka. Dewan na. Very cheers. Aku kasi orang bisho orang beri ya. Uri hangar ni kor. Okay. Haramazina baku itaga urumusi aje ku royo mazina. Bagaimana mana buka madam Jacques. Baba anu baku itaga urumazina ubaba giri cu. Siapa gira? Buri munuwes abafite. Ije na besele abafite. Ngajaza ufati. Yego. Kandi kindi. Na munuwes utafite umugabo bagira address na kuvuze ngo Azwa jam kita masih
wowe wibiye n'icyizere kirahari ukazi kuko ari kire nakoze navuga ati kera najya kamva ngo mbana yego nijya mu murenga ngo zashime imana aho byabaye ukuri yego jake ntabwo ufite uragira kwidarapo yego ntabwo ufite yego karame ijuru n'imana okay amen hanyuma madame jake we ntabwo ufite cyane ufite rwose urabufite reka mubwire ngo amahirwe masa arashanta yawe Ariko bamwe rwose ubwo safari burenganza bwa kwinjira batekinyije ntabwo bishoboka. Nabo dutesha uyu mwanya wa gatoya ariko ni ko bigenda tuba tugomba kubasobanurira nabo bakabyumva. Ndagira ngo rero ubwo bageni bahari na cyabuza ko tubashyingira reka tube tuganira namwe ndagira ngo uyu muhango nk'uko bitegwa n'amategeko bagira ngo tuganire mu byiciro nka bitatu
icyambere ni ukwibukiranya ibiteganywa n'amategeko, icya kabiri ni ugusuzuma uburenganzira n'inshingano byanyu, hanyuma icya gatatu ni ukuba muri buze kugirana isezerano rikuye mu ndahiro muze kugirana hano iyo sezerano mugirana, arangiza mukarishyiraho umukono no muri kino gitabo mukamurushijeho kubahiriza ibiteganywa n'amategeko. Nibyo ngibyo bifata nta n'ikindi. Ku cya mbere mbere ku cya mbere rero itegekanya ko umuhango nk'uyu wishyigirwa ukorerwa mu butegetsi bwite bwa leta. Gushyigirwa byemewe n'amategeko ni ibikore mbere y'ubutegetsi bwa leta, kandi gushyigirwa kwemewe mu guhuje umugabo umwe n'umugore umwe. Ishyingiro ryemewe rihuje umugabo umwe n'umugore umwe kandi rikore mbere y'ubutegetsi. Ubwo umunyarwanda ushobora kwishyingira wazanye abagabo babiri, uri umugore murashaka gushyingirwa nabo ubwo baba bakunda uhitamo umwe, cyangwa se uri umugabo uzana abagore babiri ngo tugushyingire. Yinjiza izi ntebe twazitukuye ku buryo ungana 50% nk'uko amategeko abiteganya, ababwiriza y'ibyemezo kimwe n'abaminisitiri yari isohotse dushaka gusubisha mu bikorwa guhera uyu munsi, kubera ko niba hari undi ufite waje amuherekeje kandi yujuje ibisabwa uba yarishingije kandi yipimishije ashobora kwinjira, intebe zakuzwa tugahagarika nta kibazo. Ntabwo turi bukumire kuko ishyingirwa ribera mu ruhame ni nako itegeko ribiteganya. Hanyuma nababwiraga yuko ishyingirwa rikorewe imbere y'ubutegetsi bwa leta rihuza umugabo umwe n'umugore umwe ryemewe, rero ntabwo dushobora kugushyingira uri ufite abaguzanye abagore babiri ngo tugushyingire nabo, cyangwa se abagabo babiri ngo tugushyingire nabo, cyangwa se banarenze. Ikindi ni uko tutemerewe gushyingira abahuje ibitsina, ntabwo twashyingira abagabo babiri cyangwa se abagore babiri, ntabwo byemewe. Dushyingira umugabo n'umugore, ibyo niko bimeze. Niyo mpamvu tubaka ibyemezo by'amavuko, tukabaka imyirondoro yanyu, ibyo nabyo birasuzuma telefoni yo gushyingira abagabo n'abagore. Ikindi ntabwo bemerewe gushyingiranya abantu bafitanye amasano y'ubuvandimwe, yaba ku buryo buziguye cyangwa ku buryo butaziguye. Ku buryo butaziguye byo ntibishoboka na gato, uburyo butaziguye ni uburyo buri direct, ntabwo twabashyingiye. Umuntu ukamushyingira mushiki we cyangwa se na musaza we ntabwo byemewe. Hanyuma ku buryo buziguye ni ukuba mufite uwo mu gisanira, ariko wenda kujya ku gisanira cya karindwi dushobora kubashyingira, ariko mbere y'igisanira cya karindwi ntabwo twabashyingira. Ubundi nagombye kuba mbabaza nti urinde wande wa kanaka kugera kuwa karindwi, murabizi mwafite usobanuro. Kugira ngo umugabo atubwire ibye n'umugore atubwire ibye twumve ko ntabwo muri buze guhurira. Iyo kugeza aho muhurira ntabwo tubashyingira. Ushobora kuvuga uti ndi kanaka wa kanaka ukaza gusoreza kuri baruzira guhunga, n'umukobwa nawe ukaza gusoreza kuri ruzira guhunga, mugasanga mufite sogokuruza umwe, ujye mufite ibisanira ntabwo tubashyingira. Hanyuma ikindi ni uko tutemerewe gushyingira umuntu usanganywe n'amasezerano no gushyingirwa ahandi, bisaba kubanza kuyasesa. Niba warashyingiwe kuba ufite umugabo cyangwa ufite umugore, ntabwo bikubuza ko wakongera gushyingirwa, ariko amasezerano ya mbere ubanza kuyasesa. Gusesa amasezerano y'abashyingiranywe rero ni ubutane byemezwa n'urukiko. Ibyo byose tubishyingira niyo tubasaba ibyemezo bigaragaza ko muri ingaragu. Hanyuma ikindi ni uko tutashyingira abantu batarageza ku myaka 21 y'ubukure. Impamvu se yindi ni uko gushyingirwa buriya ni icyemezo gikomeye bufashe, ariko kitanakomeye mu bundi buryo, ariko gisaba ubushishozi nk'abantu bakuru. Abo rero umwana w'imyaka 18 ubushishozi aba ufite dukurikije ibyo amategeko ateganya, ntabwo mwemerewe kuba mwashyingirwa mutarageza ku iyo myaka. Niyo mpamvu tubasaba ibyemezo, kandi tukagira n'ibindi tureba tutse, kuko bano bantu bagiye gushyingirwa baratwemera ku bushake, ntawe ushobora gushyingirwa atabyemeye ku bushake bwe, yaba umugabo cyangwa umugore, bivuga ngo umwana ku bushake bwawe. Icyo nicyo ni ingenzi. Hanyuma ni ukuba nta miziro yindi mufite, ubwo turashaka kuvuga ko mubaje abaherekeje nta muntu mubangamiye, kuko iyo ari ubangamiwe n'uyu muhango tumuha umwanya tubigaragaza. Nyamara uriya mukobwa mugiye gushyingira witwa Nyirakanaka yari umugore wawe. Icyo tumusaba ni iki? Turabisuzuma tukamusaba icyemeza ko yari umugore we, kugira ngo tutamuha undi mugabo wa kabiri. Yatweretse icyemezo cyo gushyingirwa yari afite, tugasanga gifite ishingiro, ntabwo tuba tugifite ishingiro.
kuko ntabwo twashyingira amasezerano yanjye gihari. Iyo dusanze ntacyo afite kamwe n'ubwo mwamwabana dushobora kuba mwibanaga n'umugabo n'umugore imyaka icumi ishize mwana abyaranye mubana, ariko uyu munsi uti wari undi musore yongeye gushyingirwa nawe ugahita uza ahangaha. Noneho yatubwiye ati uyu ni umugore wanjye, n'abantu bakabyemeza ati ngo yari umugore we koko, kandi banabanaga bamusaba aho bashyingira nkahabura ntabwo ari umugore we, turagushyingira rwose nawe ugataha nyine wibyize umunsi nta kundi, kuko iyo ubana n'umuntu mutarasezeranye si umugore wawe, uwaza wese yamugutwara. Ubwo niba harimo ababanaga muzaze kubasezeranye kugira ngo ugire niyo garanti uwo mubana aba ari uwawe koko, ariko iyo mubana mutarasezeranye ntabwo aba ari uwawe. N'ubundi ntimwamenye ni ahangaha mwari musanga ngo ndetse yari umugore wawe, ariko wajyaga kumuperezanta n'umugore wawe cyangwa icyo, ariko si byo yari fiyanse niwo muteganya kuzarushinga ko araba umugore wawe mukimara gusinya muri kino gitabo cyangwa se umugabo wawe. Ibyo ngira ngo birumvikana kandi muri bakuru mwabanje kubitekerezaho. Hanyuma ikindi dusuzuma cyangwa tubamenyesha nk'abageni ibijyanye n'imitungo, imitungo abashyingiranywe ni myiza ariko hari n'igitera ikibazo. Murabizi mujya mwumva umugabo wishe umugore cyangwa umugore wishe umugabo kubera imitungo, abavandimwe bamaranye kubera imitungo, icyo gihe ibitacunzwe neza. Itegeko rero ry'u Rwanda tugenderaho ryateganije uburyo bw'imicungire y'imitungo y'abashakanye kugira ngo ibarinde ibyo bibazo byose mwahura nabyo. Aho uzumva umwe yishe undi yagize gute, baba nta buryo bashyizeho buteganywa n'itegeko. Rero abageni muri hano babwira uburyo itegeko ritangira uburyo butatu, ndumva itasibye mwari mwabiganiriyeho, hari ibyo mbona mwari mwagaragaje, ariko uyu munsi ndabasubiramo kugira ngo turebe ko bwa buryo mwari mwavuze mu kintu uhagazeho. Iyo usanze waguhindura guhindura uburyo ni butatu, hari ivangamutungo rusange, hari ivangamutungo w'umuhahano, hakaba n'ivangura mutungo risesuye. Nanjye rero ni amasezerano abashyingiranywe bagirana bakumvikana gushyira hamwe umutungo wabo wose, ibyimukanwa ibitimukanwa kimwe n'imyenda yabo yose. Icyo bisobanuye ni iki rero? Iyo uhisemo ubwo buryo uba wiyemeje ko ugiye kuvanga imitungo yose na mugenzi wawe, ibyo wari usanga ukiri ingaragu, ibyo uzagira mu bana n'imyenda wari ufite cyangwa se n'umutungo wari ufite. Niba hari wafashe umwenda mu myaka itanu ishize utarabana na mugenzi wawe, uzaza kukwishyuza nta gusanga azishyuza mugenzi wawe. Madamu cyangwa se bose utazavuga uti uyu mwenda ntundeba, uwo tubana yawufashe tutarabana, umwenda ntundeba urakureba, bazakwishyuza kuko mwagize ivangamutungo rusange. Ibyo mwari musanga wabyaye imyenda cyangwa umutungo urabizana ukabivanga n'ibyo nawe yari asanganywe byaba imyenda cyangwa imitungo, aho birasobanutse. Hanyuma ivangamutungo muhahano byo ni amasezerano abashyingiranywe bagirana bakumvikana gushyira hamwe ibyo buri wese yazanye igihe cy'ishyingirwa kugira ngo bibe iremezo ry'ibihahano kimwe n'ibyo bungutse mu mibanire yabo. Baba bakorera hamwe cyangwa se buri wese akora ku giti cye, byaba impano cyangwa se ibizunguru. Icyo bisobanuye ni iki rero? Uhisemo buno buryo uba wiyemeje ko mugiye kuvanga bya bindi muri buhere uyu munsi mukimara gusoma kino gitabo. Ushobora kuba ufite igihe ni nk'uko umuntu ashyiraho kampani. Kampani iyo ugiye kuyishyira kampani na bagenzi bawe babiri cyangwa batatu cyangwa se muri babiri wenyine, ujya kuri ari kampani y'abantu babiri. Iyo muhisemo buno buryo bwa kabiri rero ni sheyazi muzana cyangwa se imigabane. Imigabane ugiye kuzana muri kampani ndacyavuga terura iby'urugo rwawe rwose cyangwa ibyawe byose muzana muri kampani. Hari igice cy'umutungo uzana n'undi mugiye gufatanya kampani, hari igice cy'umutungo uzana n'ishingirwa n'ivanga imicungire y'umutungo ishingiye ku ivangamutungo w'umuhahano. Ni ibyo ngibyo nabyo, hari ibyo buri wese azana. Umugore akavuga ati nari mfite inzu ebyiri ariko ndazana imwe gusa, iyo tuzayivanga ibe iy'umuguru, ariko indi ni iyanjye izakomeza nyibyaze umusaruro n'ibizavamo ntuzabimaze. Hanyuma umugabo ati nari mfite imodoka eshatu, ya yindi nziza twagendeye yoragamo twaje turimo muri ubu bukwe, iriya niyo nzara ikaba iy'urugo, ubwo izindi ebyiri zirakomeza ikabize. Ariko nyuma yaho umaze gusinya muri kino gitabo, ikindi kijinzira mu rugo mwamukorera hamwe buri wese cyangwa akora ku giti cye, ibyo ni iby'urugo. Umugabo nagenda akagira aho akura umutungo akagira umuha impano izaba iy'urugo, izaba ari n'iy'umugore muyifatanyije kubera ko mwahisemo kuvanga umutungo uwo mwatangiye guhaha urugo, ubu ni ibyanyu byose. Ibizunguru wazunguye iwanyu, umugabane umunani w'iwanyu wazanye, ntabwo uzavuga ngo madamu rero uyu mugabane nzanye n'uw'iwacu ni umunani w'iwacu,
nawe ufite iwanyu uzagenda ushaka uwanyu umunani ariko ibi ni ibyanjye n'umunani wacu oya umunani w'iwanyu ni umutungo w'umugore mu bantu wowe mugabo umunani wawe w'umugore ni umutungo w'umugabo igihe cyose mwemeje kumvikana ko mugiye kuvanga umutungo wanyu ku buryo bwa rusange cyangwa se ku buryo bw'umuhano n'iminani n'ibindi mpano n'ibiki byose uzanye bibiruka uburyo bwa gatatu rero ni ivanguramutungo risesuye uburyo nayobwiye n'amasezerano mugirana mukumvikana gufata urugo rwanyu neza mukurikije ubushobozi bwa buri wese mukagumana ugutunga no kwikenuza uko bikwiye umutungo wanyu bwite buri wese abanyamugenda b'umutungo umutungo w'umugabo ujya hariya umugore ukajya ntayihurira uyikoresha uko ushatse ushatse uwuraguha ushatse uramutse utanariho ntabwo nk'uko tubimenyere ko niba umugabo yitabye imana umutungo usigaranwa n'umugore n'abana uya umutungo ntabwo umugore aba afiteho uburenganzira kuko mwaravanguye afite ibyo ufite ibyago icyo muhuriyeho wenda kitagereho cyandikwaho cya gitanda na ya matera n'imashuka imwe muraramo muri bake aho ngaho rwose ntabwo byandikwaho n'iby'urugo biriya cyangwa y'amasafuriya n'amasahani mukoresha aho ntabwo byandikwaho n'iby'urugo ariko ibindi bisigaye buri wese agira ibye iyo ubuze rero buno buryo bwa gatatu nabwo nubwo kwitondera iyo wabuhisemo ntabwo biguha uburenganzira bwo gusesagura umutungo wawe kuko ushatse ubundi uyu mutungo ni uwanjye ndawuho nshatse ndawuvunga uwo nshatse rwose siko bimeze kubera yuko iyo uwukoresheje nabi ukagera ugashira ugakendera ugashira usigara kuri umuzigo cyangwa umutwaro kuri wa mugore cyangwa se wowe mugore ukoresha umutungo wawe urawurangije kuko ufite uburenganzira urasigara uri umuzigo kuri wa mugabo iyo abonye rero ugiye kumara ajya kukureka ati uyu muntu ugafite uburenganzira bwo gucunga umutungo we ariko agiye kuwumara ari kuwangiza urukiko rukabisuzuma rwasanga bifite ishingiro rukakwambura bwa burenganzira bwo gucunga umutungo kuko iyo urangije ukawangiza umugabo cyangwa umugore ntibajye kubibabwira nabyo reka byongereho mu nshingano zanyu ntibabwire mu nshingano abashakanye bafite inshingano zo guhana ibibatunga umugabo agomba gutunga umugore akamuha imutunga kimwe n'uko umugore agomba gutunga umugabo akamuha imutunga bijyanye n'ufite ubushobozi birumvikana ejo umugabo utazabura akazi cyangwa akahagaze ubushomeri bwawe ukubise umugore akora noneho umugore akakwicisha inzara akaguhahira urugo ngo ni inshingano z'umugabo ujya siko bimeze uzaze umureke nta mugabo turabona waje kureka umugore avuga ko yanze gutanga ibitunguru ahubwo tubona abagore baza kurega abagabo ariko itegeko rivuga ko abashyingiranwe bafite uburenganzira n'inshingano bingana igihe cyo gushyingirwa igihe babana n'igihe cyo gutandukana bibaye ngombwa ubwo burenganzira rero ufite n'ubwo burimo izo nshingano nazo zirimo niba umugore ashobora kuza kurega umugabo ukanze gutanga ibitunguru yanze gutanga gutunga abana cyangwa kubariha amashuri n'umugabo afite uburenganzira bwo kuvuga ati igihe yamaze iminsi nta kazi umugore afite amafaranga inzara yanyishe nabuze icyo nambara kandi afite amafaranga yanyuma rwose ntabwo kuregera madamu rwose azaba ari kuko icyo ni kimwe mu byanatuma munatandukana nk'uko itegeko rinabivuga iyo wanze gutanga ibitunguru rwo mugenzi ashobora kubikuregera agasaba gutanga uri kumva ko abashakanye bafite uburenganzira n'inshingano bingana kino gihe mugiye gushyingirwa igihe muzamubana n'igihe cyo gutandukana bibaye ngombwa ntawe urushumbi uburenganzira mbere itegeko ryavuga ko umugabo ari umutware w'urugo uyu munsi siko rimeze mwese mufite uburenganzira bungana ubwo muhitamo uzaba umutware w'urugo hakurikije ubushobozi bwe bwo kuba yamanaginga urwo rugo imwe muhitamo ariko kubera umuco nyine usanga abagore nyine natwe bahisemo nyine ko ari twe tuzaba abatware b'urugo ariko n'umugore yaba umutware w'urugo ntaho bivuga rwose ko ari nk'umugabo ngewe nshobora kuba narikoreye impanuka ubushize ejo bundi nkagira akabazo mu mutwe ariko kubera ko mpamvu umugore wanjye nta kibazo hakaba igihe njye nyuzamo nkakora ibiterekeranye ariko ubwo nzakomeza mbe umutware w'urugo urugo nazaruha mu mwanya iki gihe umugore afata ubwo burenganzira akaba umutware w'urugo haza umuntu uje kuko atituje kureba iby'uru rugo n'ibi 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 umugore agafata iya mbere ati ni njye uhagarariye urugo reka musobanurire kubera ko azi ko nanyohereza agenda ibuvuge ibitajyanye nta tegeko rero rihari ritega ko umugore ari umutware w'urugo umutware wo mu rugo kuko mwese mufite ubushobozi ni uwo mwaza kugutunga kuko umutungo wawe yashize ntacyo ufite kandi waragifite icyo gihe azagutunga kuko itegeko riteganya
kandi agiye kugutunga wari ufite umutungo warawumaze na utegereje nawo bantu buryo niyo mpamvu akurebwa umutungo utarashira kugira ngo bakangure bwa burenganzira birasobanutse rero ndagira ngo nikijya gusoza turi buze gusaba abageni ko batubwira uburyo bahise mu kinyo imitungo yabo rero ko ari byo mwahisemo koko hanyuma tubasabe kumuza kubishyira umukono abaryo muzubahiriza hanyuma tugana nawo ku musozo ntabwo ndi kubatindira cyane bafashe umwanya munini nikora gutangira saa cyenda atamenye ntabwo twazisoje ndagira ngo mbabwire yuko abashakanye itegeko ribemera ko bashobora no gutandukana kibemera kubana kibemera gutandukana itegeko rirabyemeje rwose ariko kubana ni twe tubashyingira no ku murenge ariko gutandukana ni mu rukiko ntabwo twifuriza gutandukana mugenzi ariko itegeko ryarabiteganije kuko ntabwo mwabana ku gahato ntibishoboka ushobora kumva umugenzi wawe utakimutunze cyangwa utanagishaka kubana nawe genda ugaragaze impamvu igaragaza urukiko muri rusange ifatika utandukanye nawe kurenza gukomeza kumwihambira kuzageza aho umwiyiciye undi ntabwo rwose ari byo ariko iyo ari byiza mwabanza mukihangana ubundi no mu kinyarwanda ariko ko nazi imanza kumanya amahembe ntabwo impamvu ari yose yatuma mujya gutandukana buriya ushobora kugera kuri ariko kubera ko umugabo wanjye amaze iminsi y'ukwezi ataha mu gitondo bukeye ndumva rwose igihe nta gahunda gifite kubana nawe ibisibyo ye gusa gutanga ariko twabanje gusuzuma n'ikibimutera ese yatashe kare umwakiru iyo umwakira sibyo bituma yitahira mu gitondo ahubwo nabyo atari igisubizo hari igihe ushobora kwisuzuma ugasanga ari wowe nyirabayazana ugakemura impamvu abiteraga amahoro agahinda mu rugo ariko iyo uhisemo icyemezo kigayitse cyo kujya gufata iya mbere mu gihe gusaba ubutane niko mbyita ko ari icyemezo kigayitse ubanje kwisuzuma ngo urebe impamvu ugiye gusaba ubutane ubu nta ruhare wifitemo usanga ufitemo uruhare yikosore ubundi mwibaniye neza muracyari abajene rwose igihe cyo kubana kiracyari kinini ni byiza yuko muzabana mushingiye ku byo muza kumvikana cyangwa mwumvikanyeho mukabana neza nicyo tubifuriza gutandukana ngo ushyire ku ruhande ariko niba ngombwa kugira ngo abwire noneho icyo mwashingiraho gifatika icya mbere cyangwa se tuba bashakanye batandukana ni urupfu urupfu wabishaka utabishaka iyo umunsi wawe ugeze utandukana mugenzi wawe ari utazatandukana mugenzi we kubera ko usa nawe aho utazapfa reka atarebe ariko sinijyana no kubigisha ibindi byose yewe twigisha mu nsengero ariko n'itegeko ritwanya ko urupfu ari urwa mbere utandukanye abashakanye igihe mu bashakanye witabye imana mugenzi we usigaye ari wenyine afite uburenganzira bwo gushaka undi babana kandi ntawavuga ngo ndagukunda nk'uko tuzajyana reka da urakubeshye niba hari n'uwo wibwiye undi yamubeshye ibindi byose nabihamya ariko ibyo ngibyo byo nagihamya yakubeshye kubera yuko umwe mu bashakanye witabye imana mugenzi we usigaye ari wenyine ntabwo agakunda ashobora gushaka undi babana cyangwa se akibereho gushakira uburenganzira bwe hanyuma urupfu ni impamvu yatuma mvuga ngo yirinde kumwe cyangwa kuriya cyangwa ni ukumenya ko ariyo mpamvu ya mbere hanyuma indi mpamvu zose iyo utaye urugo igihe kigera n'amezi 12 mugenzi wawe ashobora kubikuregera hanyuma agasaba gutanga itegeko rivuga ko abashyingiranywe bagomba kubana aho umwe agiye gutura akahajyana undi kuko ni ryo bumwemeje hanyuma numara gushyingirwa umukobwa w'abandi cyangwa umwana w'abandi mukuru iwabo muramuze murabanye cyangwa se ikatereke n'umukobwa w'abandi yegana abaho muraba n'abana b'abana nabo aguye iwabo araje murabanye urakeye madamu yarigendeye amaze amezi 12 ataragaruka muri urwo rugo madamu ubwo ngubwo ariko ubwo ngubwo azaba akiri umugore we ntabwo ari byo asaba ubutane agaragaza ibimenyetso kereka iyo wagiye bizwi wabimenyesha mwabyumvikanye ushobora kuba akazi ukora kuko ukora akazi wenda ibintu umutekano w'igihugu ejo wagiye muri misiyoni ukurinda umutekano no mu mahanga tujya tujyayo hanyuma uzamara y'umwaka rwose aho ngaho ntabwo azakora nk'abatari cyangwa se uri umukozi wa leta cyangwa wikorera ugiye muri misiyoni mwabyumvikanyeho aho ntabwo ari ubukuru ariko nugenda mutabyumvikanye amezi 12 agashira uzamenye ko uzasanga urwo rugo rwatashywe n'undi kuko ntabwo uzabukira nyirabyo ikindi mushobora no kumara gusezerana gutya mukamara amezi 12 mutari abana
Dukurikije
kuko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Nga mirere y'umurenge wa Kanombe maze kumva amasezerano mucunguzi Paul Aniye na Joseline Murere Thierry na Mukeshimana Seraphine abandanye Imana Emmanuel na Mukarubuga Colette Tayumbya Jacques na Umutesi wa Sekenya Kayumba Enoch na Nayibe Rubina bagiranye imbere yanjye murame rwa benshi nshingiye kandi kubasha amagwa n'amategeko nemeje ko kuvuga shingira ngo n'amategeko abiteganye.
kuza bashimira abageni cyangwa mwafashe kudashyigirwa hano kuri iyo mwanya mategeko cyemezo cyiza bikorera rero kuzabana n'ishyigiye ku byo mwumvikanyeho ibyo mumaze kurahirira ibyo mwigishijwe ariko twashyigirira abageni bonyine hanyuma dusabe abaje baberekeje muhindukire abaje baberekeje noneho abaje baherekeje badufashe kubishimira ni byiza cyane mu gihagaze rero babaha umwanya nimwe mubanza gusohoka thank you.
icyo tubwira. Tesatu nuko nzaza bigenza urugamba yarutangiye Jacques we abamubwiye ati nyi bisanzwe barakoze cyane rero barakoze Jacques na Mutesi ngira ngo natwe twajyoherwa ikintu kuri imbere twagishoboye hano ni wijene n'icyubona kikuri imbere utagishoboye rwose ugire abo bahungu babirimo baguhe Thank you.
mwabigenje nkuko mwabigenje wenda ntabwo turi bubagore turahagurutse imbere ariko nagira ngo mere kuri Mutesi anyereke guhera reveti igize zijye gukurikiraho ntabwo bikiri nka mbere ubwo ngubu butarenze ubu ngubu bigomba guhindura imirishyo ndagira ngo rero Mutesi atwereke aramureberamo icyo azi akunda cyane hariya icyo ari bukuhitiremo ubundi narangiza amubwire ati ni uko nzaza mbigenza mu gitondo saa sita na nimugoroba nk'ibinini yandikiwe na muganga niba uzi icyo akunda Mutesi buriya ntabwo twamenya ngo ushaka kubona ikereka tukirebe ubwo ni cyo yaguhitiyemo nyine ubwo ni cyo uzaza aguhitiramo cyane kubera reventiriti mbone ntazaza ari cyo azana ariko Mutesi buriya yakongera buriya buriya niba atari icyo akunda ashobora kumuhereza ngo ni icyo akunda se reka rebe neza agiye kumwongera mubwire ati utu tuntu tworoshye Jacques noneho nagaziriye banza kuzeta ibiryo ndabyemeye Jacques rero nk'uko Mutesi abigenje ubwo se ubwo ushobora kubiza kugira ngo nawe uhitemo rero Jacques arabanza aritegereza aravuga ati ko se abanza ari ibiki ngibi amahitamo yanze banza Mutesi nawe ibintu byose icyo akunda we nicyo ugiye kumuha ntabwo tubizi ararebye aravuga ati Mutesi rwose utuntu tw'udufiriti utuntu ariko nawe buriya wamwongera nk'uko yabigenje none se none se yamugaba ararebye aravuga ati ifiriti iriho salade abikunda kumwe aramuvangiye ariko ntacyo kugira ngo rero abari hano tubashe gukoma amashyi ngo dutware amashyi baduha n'ikaze kugira ngo n'abandi buri wese abashe kubigira imbere bon appétit rwose muryoherwe no kwiyongera byemewe no kwiyongera byongere rwose bona petit rero bageni bacu ubundi nawe ni iki